Ndagusuje mukunzi wacu ari nabwo naraguye ikaze. Iyi ni KN Radio yishakira urukumbi ry'amakuru yizeye mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Mu buzima busanzwe umuntu aravuka agashaka umugabo cyangwa agashaka umugore. Uko umuntu aba yavutse yaje ku isi, ariko ntabwo tuba tuzi igihe tuzongera kuvira kuri iyo si. Iyaba twamenyaga itariki, vuga uti iyaba twabimenyaga, kuko iyaba wabimenyaga wakagombye kwiyeza ugasaba imbabazi abo wahemukiye, abo wabwiye nabi, abo mwatiranye amagambo, kugira ngo wisubirireyo umeze neza, ujye utunganye, nta muntu ukuvuga nabi. Ibi rero tubivuze nyuma y'uko nyakwigendera Vava wamenyekanye cyane nka Dorimbogo hano mu Rwanda, bitewe n'ukuntu yasetsaga cyangwa bitewe n'indirimbo bamwitiriye rino zina ryiwe yigeze gukora bitaga Dorimbogo. Kuri ubu yavuye ku mwuka cyangwa yavuye kuri iyi si kuri uyu wa 27 Nyakanga 2024. Dorimbogo mwakunze muri benshi ntago akibarizwa kuri iyi si. Uyu munsi rero tuje kukubwira bimwe mu byaranze uyu nyakwigendera Dorimbogo. Icyo tugusabye ni ugukora subscribe cyangwa sabone n'akazogera kazana ko kagakandaho, icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Reka dufate akaruhuko, turaza tubabwira byinshi KN Radio yaguteguriye kuri nyakwigendera cyangwa byaranze nyakwigendera Dorimbogo. Reka nongere mbaye ikaze. Iyi ni KN Radio ishakira urukumbi ry'amakuru yizeye mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Icyo tugusaba buri gihe ni ugukora subscribe cyangwa sabone n'akazogera kaza no kukagakandaho, icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Kandi turashaka n'igitekerezo cyawe, ari ikidushima ari ikitunenga, byose turabikeneye. Ubu rero tuje kubabwira ibihe by'ingenzi byaranze nyakwigendera Dorimbogo. Kuri ubu ngubu utakiri kuri iyi si, wavuye mu mwuka w'abazima. Uyu mukobwa yavuye mu mubiri kuri wa 27 Nyakanga 2024. Yakunzwe n'abatari bake ndetse yigarurira zimwe mu mbuga nkoranyambaga kubera uburyo yagiraga urwenya ruvanze n'ukuri kwinshi. Kuva yava mu mubiri hari byinshi bitazibagirana kuri we. Ku itariki 31 Gicurasi 2022 nibwo Vava yavuze ko aribwo yagera kuri kamera. Icyo gihe yagize ati, n'ubwa mbere ngiye kuri kamera kandi ndumva ameze neza cyane. Vava waganiraga na Rose TV Show yakomereje ku zindi YouTube nyinshi za hano mu Rwanda zigiye zitandukanye, ndetse agera naho ajya no muri studio akora indirimbo. Twagiye tumumenyaho nyinshi zigiye zitandukanye. Ku itariki ya 10 Kamena 2022 Vava yakoranye ikiganiro na Gerard Mbabazi, ashimangira ko ahora yisekera, ndetse ashimangira ko yaje muri Kigali aje kureba Bamporiki. Yarasetse cyane n'uwamukoreshaga akirangiza imbavu zamuriye. Vava kuri ubu yatabarutse ku wa 27 Nyakanga 2024. Amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Nyirasengiyumva Valentine wamenyekanye nka Dorimbogo. Yavukiye mu karere ka Nyamasheke, umurenge wa Kirimbi, akagari ka Muhohoro. Avuka mu muryango w'abana 3, akaba bucura muri abo bana. Nyirasengiyumva Valentine yavuze ko yaturutse Nyamasheke agiye kumenyekanisha impano ye yo kuririmba muri Kigali, aho yagize ati, navuye Nyamasheke mfite intego yanjye nta yindi no kumenyekanisha impano yanjye. Icyo gihe yagize ati, Bamporiki naramuhamagaye yanga kunyitaba, muha message nawe yanga kuyisoma, yanga no kusubiza. Dorimbogo avuga ko yakomeje gushaka kuko amenyekana, ariko yaje kujya ku maradiyo agiye atandukanye hano mu Rwanda. Vava yaje gukora indirimbo zirimo iyo yise Dorimbogo, ari nayo yatumye amenyekana cyane. Indirimbo irimo amagambo asekeje gusa ikitsa cyane kugeza bitatse u Rwanda. Yakoze izindi ndirimbo zitandukanye, harimo niyo yise Ni wowe nkunda.
nyuma yaho yaje guhura n'uburwayi avuga amagambo ashimira Imana n'abafana be by'umwihariko abamufashije barimo n'umugore witwa Mama Bebe. Bamwe mu batanze ibitekerezo mu kiganiro yakoze wiyise umuganga wa Kinyarwanda yavuze ko akurikije uko arembye ashobora kuba yararozwe ndetse ko bamushaka akamuvura kuko we uburwayi nk'ubu ngubu Vava yari arwaye yari kubuvura. Vava yakundaga kugira isoni zagariraga buri wese ndetse akagira indirimbo zifite umwihariko ugereranyije n'iz'abandi ba hano mu Rwanda. Vava yagiraga urwenya cyane kuko nawe bakoranye ngo birangira adasetse. Vava yari umukobwa wisanzura ku muntu uwo ari we wese. Mu kiganiro yaherukaga kugirana n'ikinyamakuru cya hano mu Rwanda yavuze ko ari gutegura indirimbo zagarukaga ku matora ndetse yarazikoze mbere y'uko amatora y'umukuru w'igihugu aba ndetse n'ay'abadepite. Reka dukomeze twihanganishe umuryango wa nyakwigendera Vava.